yo kugira ngo tukuramye tuguhimbaze tugutambire kuko uri Imana uri umwami wacu uri umubyeyi wacu dukwiye kukwamamaza ibihe byose igihe tugifite umubiri igihe tugifite ubuzima igihe tugifite imbaraga igihe amaguru yacu agikora igihe amaboko yacu agikora tuzahora tuguhimbaza ibihe byose ushimwe Yesu ganira natwe mu ijambo ryawe tukumve twumve ibyo ushaka kugira ngo tubigenderemo iminsi yose amen haleluya kaduha imana icyubahiro muri haleluya nkazingahe hanyuma tuganire mu minota ishoboka Turashima Imana ko iduhaye ubu buryo bwo kuba imbere yayo ni amahirwe akomeye cyane tutafite uburyo twayagereranya ahirwa ababa mu nzu y'Uwiteka kuko babasha kumushima ubudasiba haleluya ni amahirwe rero kuhaba kandi buri wese washoboye kumva umuhamagaro w'Imana ibyo yaganirije umutima we ikamubwira ngo naze abe mu nzu yayo kabyemera agatanga umwanya we cyangwa agatanga ubutunzi bwe akaba ari hano muri uyu mugoroba Imana ikugirire neza ari abashumba turi kumwe ari abakristo ba hano i Remera muri Nazareni ari abashyitsi badusuye batandukanye mwagize neza Imana ibahe umugisha nishimiye cyane kubana na bene data bo mu Banaziri mwagize neza twari dukumburanye mwari mushatse nko gutindaho bukeya rero kuba mwaje mwagize neza Imana ibahe umugisha kandi muzakomeze munsi muvandimwe w'umushyitsi twabonye nawe turamwishimiye cyane Imana ikugire neza kandi nawe uzakomeze tubane mu nzu y'Imana turaganira amagambo Imana yashyize ku mutima ariko asanzwe wenda si n'ubwa mbere tugiye kuyaganira ariko numvise ko ariyo Imana impatira kugira ngo twongere tuyavuganeho muri ibi bihe by'uyu mwaka turimo twitoza turimo tuganira turimo twibukiranya ibijyanye no kwegera Imana cyangwa se kwegera Kristo nkuko tubibona hariya muri Petero wa mbere bice bibiri guhera ku murongo wa mbere ukamanuka ukagera nko ku wa gatandatu ariko ku wa kane ndumva bavuga ngo nimumwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku Mana yaratoranijwe haleluya nimumwegere icyo nashatse ko tuza kuvugana uyu munsi mu byukuri iyo utekereje kubijyanye no kwegerana usanga hari abantu bamwe mu buzima babaye bategeranye bishobora kugaragara nk'ikibazo gikomeye cyane rimwe na rimwe bikaba n'igisebo iyo batandukanye iyo batari kumwe birababaza bimera nabi biranasebetse iyo umwe atishimiye undi cyangwa iyo umwe yanze undi cyangwa iyo umwe agiye kure y'undi cyangwa iyo umwe adashatse kwegera undi bigaragara nk'igitutsi bigaragara nk'ikibazo urugero kuvuga ngo umwana yanze nyina kuvuga ngo umwana yanze nyina cyangwa se ntashatse kwegerana na nyina
cyangwa ntashatse gusabana na nyina ni ikibazo kiremereye ni igitutsi ku rundi ruhande ni n'igisebo ku rundi ruhande uwo ni nyina cyangwa ni se mu gihe abafite siko bimeze na nyina cyangwa umubyeyi kumva ngo ntakeneye cyangwa ntashaka kwegerana cyangwa kubana n'umwana we ni igitutsi ni igisebo ni ikibazo n'umugayo ni ibintu biremere ni ibintu bitavugitse n'amahano mu kindi kinyarwanda inshuti itegeranye n'inshuti yayo idahuye n'inshuti yayo itabanye n'inshuti ya umugabo n'umugore mu mategeko iyo barimo basezeranya umugabo n'umugore ngo babane imwe mu mpamvu ishobora kwemerera umwe muri abo ngabo gusaba gatanya ni ukumara igihe kinini atabonana na mugenzi we adahura na mugenzi we ndatekereza niba n'umwaka niba ari umwaka si niba kane n'amezi atandatu gusa nari mbigize byinshi amezi atandatu niba ushatse umugore cyangwa ugashaka umugabo mukabana ariko ukamara amezi atandatu utabonana nawe utamutelefona nta makuru yawe azi yemerewe kujya mu rukiko agasaba gatanya bakayimuha kubera iki kutegerana nawe kandi ari mugenzi wawe ari inshuti yawe magara ari umuntu mwasezeranye kubana akaramata n'amahano ni ikibazo ni ibintu n'amategeko abona nk'ikibazo nk'ibintu bidakwiriye kubaho siko bimera ariko impamvu mvuze ibi bintu ni ukugira ngo twebwe nk'abakristo dutekereze uburemere buri hagati yo kuba twebwe tutegerana n'Imana niba umugore n'umugabo bashobora kumara amezi atandatu batabonana amategeko akaba yabemerera gutandukana burundu mu yandi magambo bishatse kuvuga ngo umwe muri butarashatse kwegerana n'undi bishatse kumvikanisha ko atagikeneye kugirana isano na wa wundi icyo bavuganye isezerano bagiranye ntabwo akiryemera ntabwo akirihaye agaciro kubera ko isezerano bagiranye niryo kubana karamata niryo kwegerana niryo kudatandukana niryo kumvana niryo kuganira niryo gusangira ibitekerezo niryo kwicarana niryo gufatana agatoki sindumvaho umugabo cyangwa umugore batandukanijwe no gukundana cyane sindumvaho umugabo n'umugore batandukanijwe n'uko umwe ahakeya undi cyane sindumvaho umugabo n'umugore batandukanijwe n'uko bagenda umwe akangira undi kubera ko ngo agenda amufasha agatoki cyangwa se amufasha ukuboko bagendana nyine sheri shushu amutwaje agasakame bagenda bishimye bari kureba abantu bakabapepeya bakajye sindumva abantu batandukanijwe n'ibyo bintu sindumvaho umugabo yatutse umugore ngo ni ukubera ko umugore we amushopingira amakostime meza n'inkweto nziza akaberwa agasa neza mu bandi bantu kumwitaho no kumwegera muri ubwo buryo ahubwo birushaho kumukururira mu rukundo wa muntu amukunda bibiliya ubwayo nayo ijya ivuga ngo bene data ngo mwe gukundana urumamo mu magambo ngo se byamara iki umuntu ngo kubona mwene se ashonje ngo akamubwira ngo genda ususuruke ugubwe neza atamuhaye ibyo akeneye bene urwo rukundo ngo rumaze iki mu rukundo hakenerwa
n'inshuti yawe. Kwegerana bifasha bizamura imbaraga z'urukundo n'ubumwe abantu bafitanye. Ima dufitanye nayo isano y'amaraso. Imana dufitanye nayo isano y'amaraso. Habwo ari ikintu twaje duhurira mu nzira Imana natwe ntabwo ari nk'aka gatuti nanjye. Aka gatuti ntiduhuye. Niyo mpamvu ushobora no kukicaraho iminota ingahe ikibuno amatako akamerera nabi akandya cyane. Kubera ko ntidukoze muri matière imwe. Ntitumeze kimwe. Turatandukanye. Nagakubiseho cyane kambabaza. Siko bimeze. Ntidukoze muri matière imwe. Ariko kwegerana n'umudamu wanjye cyangwa n'umwana wanjye biroroshye cyane ndetse birakenewe cyane ku rwego rw'uko nshobora kuva mu kazi haramara amasaha 12 mvuye mu rugo abana bakaza biruka baje kundeba kandi ntabahamagaye ngo baze bandebe. Kubera iki? Hari ikintu kibarimo nanjye kindimo gikururira umwe ku wundi. Ntabwo bisabye imbaraga nyinshi kugira ngo Fiona atahe mu rugo abone akana ke kurinja kaje kumureba agahibe. Ntibisabye imbaraga, ntibisabye kubiganiraho, ntibisabye kubitekerezaho umwanya munini, ntibisabye gutira ubwenge, nta kintu bisabye na kimwe. Ni ibintu byikora kubera ko bafitanye isano y'amaraso. Uriya muvandimwe Claude yari ari mashimi Imana nonaha kandi dushobora kubyumva ko ari mashimi Imana kubera umubyeyi bamenyanye binyuze muri mama we, ariko bakagirana ubumwe bitewe n'urukundo rwabahuje noneho babumwe. Gutandukana kwabo kubera kumwe agiye bari bagikeneye kugumana nawe birababaje. Kubera iki? Hari isano bari bafitanye. Ubu rero njya nibaza Imana irimo inganiza kuri aya magambo kenshi iyo mbitekereje, shobora no kubisubiramo kenshi. Njya nibaza ngo iyo turi gutekereza kwegera Imana tubitekerereza mu iyihe context, tubitekerereza mu ruhe rwego, tubishyira mu wuhe mwaka, ese tubishyira mu mwanya w'isano dufitanye n'Imana y'amaraso cyangwa ni ukubera ibindi bintu tuba dushaka kuma. Kubera ko iyo ari ibyo dushaka kuma rimwe na rimwe iyo tubibonye turagenda, ntibibe bikigize icyo bitubwiye kwegera Imana. Nanone iyo tubibuze rimwe na rimwe twabishakaga hari igihe twigumura ku Mana kubera ko dutekereza ko kwegera Imana bidufasha kubona bya bindi twifuzaga. Ariko kwegera Imana kwacu dushaka kuvuga ahangaha si ukuyegera kuko ari byo dukeneye kuyikuraho, ahubwo ni ukuyegera kuko dufitanye isano y'amaraso, ni ukuyegera kuko tugomba kuyegera, ni ukuyegera kuko ari ibintu biturimo, ni ukuyegera kuko ari ibintu tutihingamo, ni ukuyegera kuko ari ibintu bidasaba kubitira, bidasaba kubitekerezaho, bidasaba kubihingwamo, bidasaba kubibwirwa cyane, bidasaba guhonda umuntu mu mutwe ngo abyumve, bidasaba si matematike, si rimwe gukuba inshuro ijana wenda ngo ubanze ubyibazeho ngo biraza kubyara kangahe. Ni ibintu byiza biri mu maraso, ni ibintu bitembera mu maraso. Haleluya. Umugabo umwe baramubajije yari agiye ahantu runaka, sindi buvuge izina ryaho, agiye gufasha bene wabo kubatabara bari mu bibazo cyane barimo barwanywa. Ara
aragenda asiga ibyo yararimo asiga ikindi gikundi yararimo asa nk'umeze neza aragenda ajya gufatanya na bene wa baramaza ngo se niki cyatumye usiga niki cyagu niki cyatumye utekereza utyo aravuga ngo umwana uji wabo niba mutungira itoroshye umwana uji wabo ntiba tibimusaba nibisaba ko bamwerekezira nibintu ashobora no kugenda ahumirije akagera iwabo ba Kristo ni gute baduhatira kwegera Imana ni gute baduhatira kuza mu nzu y'Imana ni gute baduhatira gusenga ni gute baduhatira gusoma ijambo ry'Imana ni gute baduhatira gutanga amaturo ni gute baduhatira gusabana na bene data ni gute baduhanira kuza ngo tubyine tubyinira Imana dufite amaguru n'amaboko dufite imbaraga ni gute baduhatira kuririmbira Imana ni gute baduhatira gucurangira Imana ni gute ni twitekerezeho twitekerezeho hano reka mbabwire kuva kera kose kuva isi yaremwa kuva Imana yaremwa umuntu intego yayo yari ukugira ngo abane n'Imana kwari ukugira ngo yegerane n'Imana kwari ukugira ngo ahorane n'Imana kwari ukugira ngo ahore aganira n'Imana kwari ukugira ngo ahore yumva Imana kwari ukugira ngo ahore ahora asabanye n'Imana niyo mpamvu n'igihe umuntu atandukana n'Imana kubwo gucukura no kwirengagiza ijambo rya Adamu na Eva bumviye inzoka bagatandukana n'ubwiza bw'Imana bumva imirindi w'iteka bagahunga Bibiliya irambwira ngo Imana ubwa yarabahamagaye iravuga ngo Adamu Adamu urihe haleluya urihe kubera ko ya Imana ubundi isi byose ndetse ibona hose ndetse ishoboye byose si ukuvuga ko yari inaniwe kumenya aho ari ariko yashakaga kumwumvisha ko imukeneye iracyakeneye kuvugana nawe iracyakeneye kumusura nk'uko yamusuraga mu mafu ya nimunsi bakabonana Adamu aravuga ngo natinyishijwe nuko nambaye ubusa numvise imirindi yawe ngo ndihishe umuntu atandukana n'Imana kubwicya ariko kandi byasabye Imana ikiguzi cy'amaraso nanone byasabye ko umwana wa byasabye ko Imana ubwayo yihindura umuntu muri Yohana igice cya mbere avuga ngo yari Imana niwe waremye byose jambo ngo yigire umuntu abana natwe tubona ubwiza bwe busa n'ubw'Imana bikinege wasi aza ari isuzuguza yigira umuntu yambara kamero nk'ako umuntu arapfa ariko icyo yashakaga ni ukugira ngo ya kamera mbi y'umuntu ayambare afite ishusho y'umuntu nk'uko ijambo rivuga ngo nk'uko Mose ngo yamanitse inzoka ku giti ngo uyirebye wese agakira ni ku mwana w'umuntu nawe ngo akwiriye kumanikwa hehe ku giti haleluya murabyibuka ubwo inzoka zaryaga abantu hariya mu butayu Imana ikabwira Mose ngo nacure inzoka isa nazo mu muringa hanyuma ngo ayimanike uyireba wese ngo araza gukira ariko byashushanyaga Kristo uzaza nawe mu ishusho y'umuntu hanyuma umurebye umwizeye nawe agakira byasabye Imana guhinduka umuntu kugira ngo yongere kwegerana n'abantu kuko abantu ntibari bafite ubushobozi bwo kwegera Imana mwumve imbaraga Imana yakoresheje kugira ngo isabane n'umuntu kuvuga ngo yemere kuba umuntu yemere kwambara uyu mubiri ari Imana bisobanuye ko Imana hari agaciro gakomeye iha kwegera umuntu haleluya ikibazo akenshi rero kibaho nuko Imana ikoresha imbaraga n'ubwenge butangaje kugira ngo yegere umuntu ariko umuntu ntibigire icyo bimubwira kwegera Imana Imana igahora ishaka kwegera umuntu ariko umuntu ntabifatira umwanya ngo abitekereze yumve ko ari iby'agaciro kuyegera
dutekereza mute kwegera Imana. Dutekereza dute kwegera Imana. Duha umwanya ungana iki Imana mu buzima bwacu. Dora tubivuga. Umuntu ukunda umuha umwanya. Umuntu ushaka umuha umwanya. Umuntu ukeneye umuha umwanya. Iyo connection yikubyara umuntu mwagombaga kuvugana mufitanye rendezvous mufitanye business mugomba gukorana birakubabaza biranakugora ushobora no kurara udasinziriye kubera yuko utashoboye kuvugana nawe kandi hari ibyo wamushakagaho siko bigenda ariko rimwe na rimwe umukristo ashobora kumara iminsi itatu iminsi ine connection yari kubye we ni imana nta connection yari ariko kandi ntacyo bimubwiye imana ikeneye ko tuyegera haleluya imana ikeneye ko tuyegera imana ikeneye ko tuyegera ndabwira ikintu kimwe gikomeye umwuka yanganije ndimo ntekereza ibi ngibi yambwiye ngo buriya Imana ngo igitukumbura Imana ngo igitukumbura ikadukure nariye kuvuga agastori kamwe ariko ntibizaba bimeze neza cyane ariko reka nkavuge mu bundi buryo sasa muziko hari abantu ariko ni kera ubungira ngo ntibikibaho uziko hari abantu bamwe barwaraga indwara yitwa amuru mwarayumvise amuru cyangwa indege umuntu ngo yarwaye indege cyangwa ngo yarwaye amuru abagaho urwara konje nirukiriho buriya rero amuru mbabwira amakuru ni ibintu bibiri icyambere ni urukundo n'urukumbuzi urukundo iyo rwivanze urukundo rwinshi iyo rwivanze n'urukumbuzi rwinshi havamo indwara yitwa amuru niyo definition yo kurwara amuru ikiyivura ni ukubona ukeneye nta kindi kinini kivuye nubwo baguha amafaranga nubwo ba murabizi ko twese dukunda amafaranga n'ubu nyine uyampaye nayemera ariko warwaye amuru nubwo baguha amafaranga nubwo baguha ibiryo byiza nubwo mama wawe yaza kugusura ku ishuri kwa kundi murabizi tukiba muri interna ukuntu twakeneraga ko ababyeyi badusura nubwo mama wawe yaza kugusura mureba ukagira ngo n'umupagasi uri kwigendera aho ngaho harundi muntu ukeneye kandi ariko igitangaza cyaraba wari wabona umuntu arwara akananirwa no kurya rimwe na rimwe akagira n'umuriro akagira umuriro nk'uwarwaye malariya akajyana mu bitaro bakagerageza gushaka indwara bakayibura yatinyuka akabwira akongorera nk'umushuti w'umwe sasaga si indwaye amakuru na uwo umuntu witwa gutya na gutya mubonye nabyuka akaba aramwongoreye kera rero byari ibibazo niba warwariye amuru umuntu wigira nko ku Gisenyi uri i Kigali utekereza igihe bazamubwira nta telefone zihari nuko hereza akandiko ukagashyira ku iposita rimwe na rimwe kagatinda mu nzira cyangwa kakazagera uzishuke rero kagereyo prefa banza agafunguri aje kureba ibyanditse kera nigeze gukubagana akisi kamera nazo yazituma umuntu atavuga ibintu bimwe na bimwe ariko reka mbivuge nta kundi nigeze gukubagana aho uyitura ariko kubera kamera yacu akesha kugira ngo tuyegere turayihunga kandi kwegera Imana niyo mahirwe yacu niwo mugisha wacu nizo mbaraga zacu niho dukura ubwenge niho dukura kubaho niho dukura ubumenyi niho dukura ubwiza haleluya ukuguha ubwiza dufite si ubwacu n'ubw'Imana yaduhaye wari wahuraho n'umusore ungana nanjye wanyoye urumogi wari wahuraho n'umusore
wasinze mu gitondo kare kare ungana nanjye ngurebe uko abasa ubu bwiza dufite akagaciro dufite n'urukundo rw'Imana n'ubuntu bw'Imana nuko Imana itwegera iri muri twebwe ni Emmanuel Imana iri kumwe natwe iri muri twebwe iraduhindura ihindura amateka yacu ibyashishikazaga nk'ico agatuti tuzakavira ibintu bimwe bitari ngo kurabirambivuze gute ariko nakundi nabaye icyaremwe gishya duha Imana icyubahiro nabaye icyaremwe sindiki sinkiri uwa kera sinkiri umunyamahanga nahinduwe uwatoranijwe naratsindishirijwe ubundi umutsinzi naratsindishirijwe ubundi umutsinzi haleluya kimwe mu bibazo bikomeye bitandukanye abagabo n'abagore ni ukubaharika cyangwa kubaca inyuma buriya iby'Imana ubundi ntibigoye cyane impamvu ituma bigora ni uko tubikomplika tubigira ibintu bya biriyo byo mu ijurano tutaragera kandi ubundi ni ibintu tugereranya n'ibisanzwe tubamo tukabimenya uko bimeze kimwe mu bintu bibi bibaho ku mugabo n'umugore ni ukumuharika cyangwa kumuca inyuma kandi kuri nta gitangaza kiba kirimo igitangaza gusa kiba cyabaye ni isezerano kwica isezerano kwica isezerano kwica gutambika undi muntu hagati y'abantu babiri batagombaga kwitambika mu undi muntu nicyo gitangaza kiba cyabaye ariko ikibazo ntitujya dutangara iyo hari cyitambitse imbere yacu n'Imana ntibidutangaza iyo amashuri yawe yitambitse imbere yawe n'Imana ntibigutangaza iyo ubutunzi bwawe bwitambitse imbere yawe n'Imana ntibigutangaza iyo business yawe yitambitse imbere yawe n'Imana ntibigutangaza ariko buri biratangaje imbere y'Imana biratangaje Imana ijya ibireba ikabona ari nk'umugore waciye umugabo inyuma cyangwa nk'umugabo waciye umugore inyuma ni kuriyo kuko Imana ntikenera ko tuyihe tuyibangikanya ntikenera ko tuyiharika ntikenera ko tuyizanira abandi bantu hagati yacu nayo Imana itubabarire dukeneye kwegera Imana neza dukeneye kwegera Imana nk'abantu basangiye amaraso nayo aya makuru murayazi ari muri Luka ibice 11 ibice 15 Luka ibice 15 ariko wenda duhereye ku murongo wa 20 niwo nashatse kuvugaho umurongo wa 20 uvuga uburyo umwana w'ikirara ngo yahagurutse ajya kwasa haleluya agitunguka ngo saramureba ngo aramubabarira ariruka aramusanga ngo aramuhobera ngo aramusoma arangije abwira abagaragu ngo nibagende barebe imyenda myiza barebe impeta bamwambike barebe ikimasa cy'umushishe bakibaga hanyuma ngo bishime banezerwe kubera ko ngo umwana we ngo yari yarapfuye none ngo arongera azutse ngo yari yarazimiye none aragarutse haleluya uyu mwana w'ikirara muza makuru ye n'umwana ngo wabaga mu rugo iwa amaze kugera igihe runaka se ngo yari afite abahungu babiri umwana muto ngo abwira se ngo data nk'umugabane wanjye se ngo aramwemerera umuha amaze kumu amaze kuwubona ako kanya ngo aragenda ngo ajya mu gihugu cya kure ngo amaze kujya mu gihugu cya kure harashize nk'iminsi mikeya amuhaye uwo mugabane we ngo aragenda yayisha bwa butunzi bwe bwose se yamuhaye ngo amaze kubumara ngo inzara iratera muri cya gihugu
inzara ngo imaze gutera nawe ngo agira inzara nyinshi hanyuma ngo ajya gushaka akazi ku muntu umwe muri uwo mudugudu yari yaragiyemo cyangwa aho hantu yari yaragiye hanyuma ngo amuha akazi ko kuragira ingurube wa mwana ngo arasonza kugeza no ku rwego ngo yifuzaga kurya ibyo kurya by'ingurube ariko ntabibone umunsi umwe ngo aratekereza ngo aravuga ngo kwa data ngo data afite abagaragu benshi kandi ngo bararya ngo bagahaga ngo bagasigasa none njyewe ngo inzara insinza araba ngo reka mpaguruke ngo njye kwa data hanyuma ngo nzamubwire ngo ntibinkwiriye kwitwa umwana wa ngo mpaka mbe umwe mu bagaragu bawe nicyo ngo yafashe inzira ajya kwa se ariko ubwo yatekerezaga kugenda nk'umugaragu se yatekerezaga kumwakira nk'umwana Banasi. Ubwo yatekerezaga ko nta sano agifitanye na se kubera ko yacumuye kuri sano kuma se ntiyigeze atekereza ko na rimwe umwana we hari cyahinduka kigatuma atakitwa umwana we ahubwo yababazwaga gusa n'uko atakibona umwana ntacyo byari bimubwiye kuba umwana yaratwaye ubutunzi bwinshi akaba yanabwica nabi icyari kimubabaje gusa ni ukubona umwana we yongera kugaruka iwe haleluya kimwe mu bintu bitangaje kuri uyu mwana afitemo ibyiza akagira n'ibibi icyambere nuko nibura yarazi ko yarise cyo ni ikintu cyiza yarazi ko arise nigiye amubwira ngo data ngo nk'umugabane wanjye yarabizi ko arise kandi yarabizi ko mu rugo rwa se afite umugabane awufiteho n'uburenganzira nigihe agenda akajya kure agasonza yibukaga ko afite se ariko ikibazo yari afite ni uko yumvaga ko hari ikintu gishobora kubaho cyakuraho isano iri hagati ye na se akumva ko yagiye ari umwana ariko azasubira yari umugaragu ariko se siko yabitekerezaga hano harimo ishusho y'imana n'umuntu harimo ishusho yo kumva ubumenyi n'agaciro imana iha umuntu n'ubumenyi n'agaciro n'imitekerereze umuntu agira ku mana bisa nk'aho uyu mwana uko yatekerezaga se n'uko yamufataga n'isano bari bafitanye ahari nubwo atari ko byanditse ari nk'ibintu gusa ashobora kubona kuri se kuko nyuma y'uko se amuhaye ubutunzi yashakaga umwana ntiyashatse gukomeza kuba kwa se nyuma y'aho se amuhaye umugabane we umwana ntiyashatse gukomeza kuba mu rugo kandi yari kuhaba akagumana n'uwo mugabane se yari yamuhaye ariko yapfuye kubona umugabane arigendera abikirara uzi ko hari abantu babaye ibirara mu itorero kubera impano imana yabahaye babaye ibirara ntibakivugwa n'imana ntiyapfa kubavuga umuntu umwe yaratubwiye ngo hari abantu bamwe ngo bajya bakiranuka ngo they are holy ngo kurenza holy spirit bashaka kwigira bera kurenza umwuka wera hari umuntu ubona impano akishyira hejuru kurenza uwamuhaye impano akavuga ngo twebwe ngo iyo turambitseho abantu ikiganza ngo barakira mbuze hari umuntu umwe nigeze kumva yajyaga yamamaza amateraniro ngo ngwino tukurambikeho ikiganza gishyushye ngo ayo madayimoni ahunge ikiganza gishyushye kandi none nyine cyari gishyushye hari abantu bamwe
bikorwaho bameze nk'abana bahiye mu kwaha ntushobora kubakora kubera impano Imana yabahaye barabyimbye bageziye mu kirere ntibakibino iyo duhuye baradupepeye gusa ariko naratangaye ni gute umuntu yiratana ikintu atihaye ni gute umuntu yiratana ikintu adafite ububasha bibiliya nari mvuze ngo ni bibiliya abanyarwanda bajya bavuga ngo nyiri umuringi yashu ugira ute utege iki imana kure yaguhaye biriya bintu ishobora no kubikwaka kandi uretse n'ibyo uwo mwuka ufite wiyemerana imana ishobora kugira gutya gusika ukurura bukeya gusa wicaye muri iyo ntebe ukagumaho kandi nitukugumishaho kuko iyo ntebe ikwiye kwicaraho abandi bantu tukakujyana rusororo ntabwo iby'imana iduha bidukura kuri yo ahubwo ibiduha kugira ngo turusheho kuyegera haleluya buriya ntekereza ko iyo uriya mwana aguma mu rugo n'ibyo se yari yamuhaye se ntacyo yari kumutwara ahubwo yari kunezezwa n'uko umwana nubwo afite ibyo yego afite uburenganzira bwe yarakuze ariko ka aracyari iwabo anejejwe no kuba kwasi haleluya anejejwe no kuba mu rugo rwasi wowe uragira impano ngo nuko uzi gucuranga pasiteri yaje asigara guhamagara ngo simpari ngo barantumiye ngo ndi rubafu ku cyumweru ngo wageze Kampala ku wa kabiri ngo ugeze Burundi nta disipuline ugira imana ntabwo yaguhaye iyo mpano ngo ube disipuline uracyari umwana mu rugo ugomba kugenda nk'uko abana bagenda ugomba kwitwara nk'uko abana bitwara uracyari mu rugo imana ntabwo iduha impano kugira ngo tube abarebele kuri yo imana iduha ibyo iduha kugira ngo bitume turushaho kuyikunda no kuyegera turusheho gusabana nayo yamuhaye ibintu aragenda ikindi cya kabiri gitangaje nuko uwo mwana igihe yari iriya igihe yari agifite ibyo bintu bibiliya ntitubwira ko yatekereje iwabo yatekereje ari uko yagize inzara yatekereje ari uko yashoje yatekereje ko atakibifite kandi igisa nkaho kigaragaza ko uyu mwana asa nkaho ibi nari byo yashakaga kuri se nuko yavuze ngo reka nsubire kwa data ngo mubwire ko bitagikwiriye ko nitwa umwana we ni nk'atarazi isano afitanye na se ngo mpaka mbe umugaragu wawe ariko uko kumwaka kose si ukundi nuko yashakaga ko bamuhaka kugira ngo arye yari akeneye ibiryo gusa ibyo kuba umwana ntacyo bimubwiye ariko mureke mbabaze kuba umwana w'imana bifite icyo bitubwiye cyangwa nibyo bidusunikira kuyegera cyangwa tuyegera ko dukeneye imitsima dukeneye kurya dukeneye kwambara neza dukeneye abagabo n'abagore dukeneye abafiyanse dukeneye imitungo dukeneye kwidukorera ibitangaza dukeneye kwidukiriza abarwayi dukeneye ko idusubiza ibyifuzo tumaranye igihe dukeneye kwitwirukanira amadayimona turimo cyangwa ari muri bene wacu nta kindi ibyo ntibikora nuko izaba muzaba mubonanye muzaba mubyaranyaho si icyo imana ikumbura kutubona imbere yayo iradukumbura imana ifite amarangamutima nk'ayacu imana irarakara imana iratangara imana iratangara siko bimeze abantu bajya bakora nabi kava ngo yiciye impamvu yaremye umuntu ifite amarangamutima uko dukunda nayo niko ikunda uko dukenera ko inshuti zacu zitwegera niko nayo imeze uko dukenera ko abana bacu nabo abamama bamwe ejo bundi ku cyumweru twarasohotse turi hariya hanze murabiswa abamama bakunze kuganira cyane barahuye baraganiriye hari nk'abamama nka batatu abana babo bagiye muri secondaire bari muri primaire barabana baba batangiye koze ngo wowe waramusuye
umwe akavuga ngo twebwe ntitwemere gusura muri iki gihe, undi ngo njyewe ngo naramusuye ngo bireme. Urumva umwana we akavuga ati narambiwe, narambiwe ku munsi wo gusura ugera ngo njye kureba umwana. Urukumbuzi akumbuye umwana we. Imana iradukumbura. Haleluya. Imana iradukumbura. Ikibazo ni uko ikumbura abantu badafite umutima. Wari wakumbura umuntu ukamubona, ukamubona ari n'urukumbuzi rwinshi, ukikanka ugiye nko kumubera ukabona ntacyo bimubwiye, ukabona ntacyo bimubwiye, ukagira ngo ntiyanakubonye. Wajya kumubera akaguha igitugu cyangwa akaguha udutoki tubiri, wumva umeze gute? Wumva bikumereye gute? Bibiliya yatubwiye ngo se ngo abonye uyu mwana ngo amubonera kuri ngo aramubabarira. Kumubabarira hano bivuga ntabwo ari ukumubabarira ibyaha, ni ukumugirira impuhwe, ni uku za mpuhwe ziva mu rukundo, za mpuhwe ziva mu kumva yaramukeneye cyane, ngo aramubabarira, ngo yirukanka aramuhobera, ngo aramusoma amuha kabisa. Yaramukumbuye cyane. Iyi migani Yesu yayiciriye abafarisayo n'abanditsi igihe bamurebaga ngo ari kuganira n'abakoresha b'ikoro n'abanyabyaha, ngo birabatangaza, batangira kuvugana, kongorerana, bacika urondogoro ngo uyu nguyu ngo ni gute asangira n'abanyabyaha. Nibwo yabaciraga iyi migani kugira ngo abumvishe uburyo Imana ikeneye umuntu, uburyo Imana yishimira gusabana n'umuntu, uburyo Imana yishimira kwegerana n'umuntu, uburyo Imana ikeneye umuntu, uburyo Imana umunezero, umunezero isaba iyo umuntu yayegereye, iyo umuntu yaje aho awiriye. Bwana asifiwe. Yemwe, ubu ntimwareka nibura tugatekereza, tugatekereza ukuntu Imana idukeneye, tugatekereza ukuntu Imana ikeneye ko tuyegera, tugatekereza ukuntu Imana idukumbura, nibura ukimashina umuntu umwe wakumbuye n'uburyo wamubonye ukanezerwa, ukagubwa neza, ukabyina, ugataraka, ukamuhobera, mukananirwa kurekurana, ukicarana nawe ukumva utahava. Wari wumva urukumbuzi ugirira umuntu iyo umubonye uko bigenda. Imana ikumbura kutubona imbere yayo. Imana irakumbuye, Imana iragukumbuye mwene data. Imana iragukumbuye. Reka kwigira nabi, Imana iragukumbuye. Reka gutinda, Imana iragukumbuye. Reka kuzarira, Imana iragukumbuye. Imana ikeneye kongera kumva iryo jwi ryawe, ikeneye akajwi kawe, ikeneye kubona iyo sura yawe, ikeneye kubona mu maso hawe. Iragukeneye, iragushaka. Wowe ntabwo ari undi, ntabwo ari uko ikenye abantu, ntabwo ari uko ikeneye amaboko y'abantu, ni wowe iragukeneye. Uyu mubyeyi yari afite undi mwana w'umuhungu kandi niwe wari mukuru, ariko ntacyo byari bimubwiye kuba ari kumwe n'uwo nguwo. Uwo yari akeneye ni uwazimye, kuko uwo yari amufite, yari amufite, yari amufite, yari iruhande rwe. Uwo yari akeneye n'uri kuri niwe yakumburaga. Uyu mubyeyi yari afite abagaragu benshi bamukorera ku manywa na nijoro, nta kibazo yari afite cy'amaboko. Uyu mubyeyi yari afite ubutunzi bwinshi, nta butunzi yari akeneye buva kuri uyu mwana. Icyo yari akeneye ni amaraso ye, kongera kubona amaraso ye. Mwumva turi amaraso y'Imana cyangwa ntituriyo? Niba turiyo, Imana ihora idukumbuye, Imana ihora ikeneye kutubona. Iyo dupfukamye tugasenga, Imana iranezerwa. Iyo dupfukamye tugasenga twavuga ngo papa, data, ndi imbere yawe, naje imbere yawe, naje imbere yawe, ndabizi ko unkeneye, ndabizi ko ukeneye kuganira nanjye, ndabizi ko ukeneye kuvugana nanjye, ndabizi ko washakaga konza hano, ndabizi, naje papa, naje kugira ngo turebane, undebe neza, naje kugira ngo sekere imbere yawe, naje kugira ngo ndirire imbere yawe, naje kugira ngo nguture ibyanjye. Haleluya. Kimwe mu bintu binezeza umubyeyi ni ukubona umwana aza agatangira kumubwira amakuru. Papa, twiriwe ku ishuri, hari umwana wankubise,
hari umwana wandutse ma maîtresse yambwiye ibi n'ibi papa ntiturarye sinzi impamvu batinze guteka papa uzi ko umuriro wari wabuze ne sinzi ukuntu bya umwana abwira umubyeyi we amakuru kandi akayamubwira anezerewe akayamubwira yisanzuye niyo akeneye kugira icyo amwaka nta kimwaka yishisha na umwana ntakeneye kumenya ko se afite ibintu cyangwa atabifite cyangwa mama we ko abifite cyangwa atabifite ibyo si ibyo ndibiri muri capacity uriya rero nta ubundi twebwe ikitugora nuko twiha capacity nuko twiha gutekereza no guha ibintu inzira ariko ubundi ku mana ntidukeneye gutekereza uko ibyo dusaba imana bigomba gukorwa dukeneye kumenya gusa ko ari data tugomba kumusaba ibyo dukeneye haleluya biravuga ngo ntimukagira ibyo mwiganyira ngo ibyo mushaka byose mwibonwe n'Imana ngo mubisabire mubyingingire nimurangiza mushime Imana ikeneye ko tuyibwira ikeneye ko tubanza kwibaza ku bintu bizamera Imana nayo makuru narifite Imana iradukumbuye irahwereye irapfuye iradukumbuye yabuze kwigira